Guys, nizere ko mumeze fresh mani, nizere ko mumeze neza cyane. Nanjye nagira ngo mbasuhuze cyane kandi ndabishimiye cyane, mugire igitondo cyiza cy'umugisha. Guys, kandi murabona muri no minsi mani ibintu byarakaze bro. Ibintu byarakaze, bakobwa nawe mwese ibintu byarakaze. Ariko tutayimusi niyumvisha kuntu donko umuntu yifata akavuga ngo urubyiruko ngo rwabuze icyo rukora. Wabibuze guteze mani, akazi karahari mani, mujya mukora akazi mani, sibyo? Mujya mukura amaboko mu mifuka mukore mani. Kwicarana diplome mani mu rugo ntabwo ari byiza ngo mutegereje kudeposa mani. Akazi ni akazi, ugomba kugenda mugakora akazi donc okay. Mwaramutse, amahoro y'Imana nabane namwe bene data, kandi twizere yuko ko Imana ari ishobora byose, nta mwana w'umuntu ushobora byose. Iyaturemye niyo ibizi byose, niyo ibishoboye byose. Icyo dukora cyose ni ukubera yo, uko tugenda ni ukubera Imana, uko turyama ni ukubera Imana. Benshi mperuka kumva agakuru umuntu umwe yiyemera ngo ngaryama ku bubasha bwe. Okay, naramuga ati mani, ibyo uvuga ntabwo bizi bro. Kuba uryamye ni ubwa Nyagasani, kuba ubyutse ni ubwa Nyagasani. Wowe rero urifata ukambwira ngo ni gute uryama ku bwawe? Uryama ku bwawe, kuryama nyine ndabyumva kuryamye, ariko se uramutse uryamye ukabyuka wapfuye. Mbere na mbere ni Imana niyo ibidushoboza. Kuba duhumeka uno mwuka ni Imana iba yawuduhaye. Kuba tugenda tukagenda mu mihanda tugataha amahoro mu rugo rwacu ni Imana iba yabyemeye. Urabona ko ibisitasi aba ari byinshi hano muri ino si ya rurema, ibiduhiga baba ari byinshi, ariko icyambere burya ni Imana. Kuba wagiye mu kazi kawe ukakavamo ukagera mu rugo abo wasize mu rugo ugasanga ni amahoro, nta wawe wavuyemo, icyo cyambere uba ugomba kubanza gushimira Imana. Nk'ubu ufashe urugendo uragiye, uhuriye imodoka uragiye, ntabwo uzi kugerayo amahoro. Icyambere ni Imana. Kuba tugenda ni Imana, kuba turyama ni Imana, kuba turya ni Imana, ko tubona akazi ni Imana, tutanakabona nayo ni Imana, sibyo? Nabasuhuzaga kandi mugire amahoro y'Imana. Ndabakunda cyane, niya nshuti yanyu musanzwe mukunda cyane, mukurikirana. Shetani na mama mkwe wake wanalia, Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumali, walijua nitakufa.
wamekalia misumali. Walijua nitakufa, hawakujua nina Mungu. Walijua nitakufa, mimi nasonga mbele. Walitaka nife kwa ajali,